Bakunzi ba Evangeli Mama GMTV twongeye kubasuhuza. Yesu ashimwe aho muherereye hose. Turagarutse tubazaniye umuvugabutumwa Pastor Marite. Uyu pastor ni umuntu uyoborwa n'umuka w'Imana. Haleluya. Uyu pasteri ni umuntu uri mu muka w'Imana aragwanurira bigahita bigusohoraho. Uyu pasteri kabisa ugiye kumva ijambo rimuriwe. Uyu niba ufite ikibazo wamuhamagara akagusengera, ikibazo kigakemuka kubera umuka wera umurimo. Mugiye kumutega amatwi bantu bari kunyumva mu bihugu byo hanze muri Afrika hagati, munyemerere mu mutega amatwi ayoborwa n'umuka w'Imana. Munyemerere tubanze tumushyira imbere y'Imana hanyuma mwumve iby'Imana yamubibyemo. Nubyumva nawe uramukunda n'ukuri pe. Nyemera rero tumusengere. Mana mu izina rya Yesu ndashima izina rye kuko uri Imana ushoboye byose. Nyemerera Pastor Marite akuvugire agiye kubwira bisi yose. Ndamusaba imbaraga zivuye mu ijuru, umuka wera umugote cyo duheza n'abazimu, imyuka y'abadayimoni tokeni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nyemera data umugote urakoze ko yagiye kuvuga avugishijwe nawe abarabyumva bahindurwe niyo miburo. Urakoze kubikore kwibahisha mu izina rya Yesu, amen. Mumutega amatwi uyu mukozi w'Imana. Pastor bwira abantu b'Imana ikimana yakunyurije mukaribu cyane. Murakoze cyane. Imana ibaha umugisha. Nejejwe n'Imana kubw'uyu mwanya Imana iduhaye ukongera kuboneka imbere yanyu n'imbere yayo. Imana ibaha umugisha. Shuti bene data munyumva kuri channel Evangeli Mama GMTV, Imana ibaha umugisha aho muri mu byicaro Imana yabateguriye, abari muri Afrika, Etats-Unis, Europe, Australia, Belgique no kwindi migabane. Imana ibaha umugisha kandi irusheho kubishimira. Uyu munsi wa none tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'abacamanza ibice byaho ngaho 6 tora ku murongo wa mbere tugeze ku murongo w'10. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abisirayeli bakora ibyangwa n'Uwiteka, Uwiteka abahana amaboko y'Abamidiyani imyaka 7. Nuko Abamidiyani banesha Abisirayeli, batera Abisirayeli gushakaho kwihisha mu bihanamanga byo mu misozi no mu mavumo no mu bihome. Kandi Abisirayeli barangizaga kubiba, Abamidiyani bakazamukana n'Abamaleki n'ab'Iburasirazuba bakabatera bakagandikayo, bagasiribanga imyaka yabo ukageza i Gaza. Ntibabasigire na ruminja naho yaba intama cyangwa inka cyangwa indogobe mu Bisirayeli. Bazamukanaga n'amatungo yabo n'amahema yabo basa n'amarumbo y'inzige, ubwabo n'ingamiya zabo ntibyagiraga umubare. Bazanwaga no kurimbura icyo gihugu. 6. Nuko Abisirayeli bariba cyane ku bw'Abamidiyani bahera ko batakambira Uwiteka. Icyo gihe Abisirayeli batakambiye Uwiteka ku bw'Abamidiyani, Uwiteka abatumaho umuhanuzi arababwira ati, Uwiteka Imana ya Isirayeli avuze ati, nabakuye mu gihugu cya Egiputa no mu nzu y'uburetwa. Nuko bakiza amaboko y'Abanyegiputa n'amaboko y'ababarenganyaga bose, mbirukana imbere yanyu mbaha igihugu cyabo. Ndababwira ndi Uwiteka Imana yanyu, mwe kubaha imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko mwanga kunyumvira. Amagambo y'Imana. Shuti mwene data wowe unyumva undeba aho herereye hose, Imana iguha umugisha kandi ndagusabira mu izina rya Kristo Yesu kugira ngo uyu mwanya Mwuka Wera arusheho kubana natwe, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo Umwuka Wera namanukira muzaba abagabo nyabagabo kumpamya uhereye Samariya ukageza kumbera y'isi. Hano dusomye ijambo ry'Imana riboneka mu bacamanza. Bibiliya itubwiye uburyo Abisirayeli baneshwaga n'Abamidiyani. Bibiliya yavuze ngo igihe cyarageze Abisirayeli bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka Imana, Imana ibateza Abamidiyani. Mwene data nshuti wowe unyumva uyu mwanya ukurikiye Evangeli Mama GMTV,
Imana iguha umugisha wahisemo kugira ngo ubane natwe. Ni umugisha kuri wowe, ni umugisha nanjye. Kuba Kristo cyangwa kubemereye Kristo umwami n'umukiza, cyangwa se kubaremwe Imana ikabahumekera mwuka wayo, twese turabizi neza. Bibiliya iravuga mu Bagalatiya ngo kera twari abana b'ibibyarwa ariko turi abana b'isezerano kubw'amaraso ya Kristo Yesu. Abisirayeli bwari ubwoko bw'Imana. Imana yari yararemye irabutoranya, irangije ibuha umugisha. Iyo dusomye ijambo ry'Imana mu Guteka kwa 2 riravuga ngo muri ubwoko Uwiteka Imana yirongeye. Uwiteka Imana aguha umugisha kandi akugirire neza. Iteka iyo dukoze icyaha Imana irababara. Iyo dusomye ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Itangiriro, Bibiliya ivugamo umuntu Imana yaremye mu ishusho yayo bitaga Adamu na Eva. Bibiliya tubwira ngo Imana ikimara kubarema yabashyize muri Edeni kugira ngo bahingire ingobyi ya Edeni, bakore ibiti birimo, batungwe n'izo mbuto ndetse banayirinde. Bibiliya avuga ngo mu mafa ya nimugoroba ijwi ry'Imana, Imana yarabagendereraga ikabahamagara ngo yewe Adamu, Adamu uri hehe? Barangiza bakitaba, bakagirana ubusabane bukomeye cyane, Imana ikabaganiriza. Bibiliya tubwira ngo bamaze gukora icyaha Imana ibirukana mu ngobyi ya Edeni. Icyo hano Bibiliya itubwira ni iki? Abisirayeli bari babanye neza n'Imana, ariko bamaze gukora ibyaha Imana ihagurutsa Abamidiyani kubarwanya, kuko Imana icyo yashakaga. Bibiliya tubwira ngo Imana ikunda umunyabyaha ikanga icyaha, kuko umunyabyaha iyo yihannye Imana iramubabarira. Yesu ashimwe cyane. Imana iguha umugisha wowe unyumva mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Bibiliya iratubwira ngo Abamidiyani bamaze kwiheba, Abisirayeli ngo Abamidiyani ngo bakajya bazamuka ngo bagasiribanga imyaka yo ku butaka bwabo, imbuto babibye. Ndashaka kukubwira icyaha ni kibi. Urwandiko Paulo yandikiye Abaroma yaravuze ngo kuko ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho. Waba wowe undeba unyumva mu byicaro byawe aho uri, Imana iguha umugisha kandi mu izina rya Yesu Kristo ukuboko kw'Imana kubane nawe. Ibyo wakora byose, waba usenga udasenga, harimo gukiranirwa, icyo gihe ndagira ngo ubwire mwene data umeze nk'umuntu ubaka inzu ku musenyi. Ariko iyo ugize kwihanuka cya bugufiya, Imana irakubabarira kandi Imana ikagendana nawe. Ndashaka kukubwira ijambo rimwe. Bibiliya avuga ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete bazambona. Ndahamya ndashidikanya ushaka mu maso y'Imana. Mwene data, Bibiliya iratubwira ngo Abamidiyani basiribangaga imyaka y'Abisirayeli. Kubera iki bayisiribangaga? Nukuvuga ngo ibyaha byabo byari bimaze kumunuko. Bibiliya yatubwiye hano ngo ndababwira ndi Uwiteka Imana yanyumwe kubaha imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko mwakunyumvira. Bo bagize kuramya ibigirwamana, batangira gutambikira isezerano Imana yari yarabahaye. Turabizi neza, Bibiliya avuga ngo ndukagire, haleluya, izindi mana mu maso yanjye. Iyo tugize Imana mu maso y'Imana, Uwiteka Imana ararakara. Turabizi neza, yarabivuze ngo mbora abana gukiranirwa ko base nkageza kubuzukuruza ubuvivi n'ubuvivure. Nibyo. Haleluya. Amina, mafuta. Haleluya. Ita la bosta de godre de zo David. Imana irashaka ko wihana ukava mu byurimo. Kwihana ni umusingi muzima umukristo yubakiraho kandi akabasha gukomera. La tilestai. Ni wihana ugahindukira, Imana izakugeza kure kandi Imana izahumugisha ibyo uzagerageza gukora byose. Bibiliya iratubwira ngo Abisirayeli bigera igihe ngo bajya kwihisha mu buvumo. Icyaha ni kibi mwene data. Icyaha kidutandukanya n'ubusabane bw'Imana. Icyaha gituma twikebakeba. Icyaha gituma utagira amahoro mu buzima bwawe. Ariko uzikubaho uzarebe igihe uvuye mu bihe by'amasengesho, uhagaze neza n'Imana, wumva nta kintu kigucira urubanza, wumva ufite fieri, wumva umeze neza. Ariko iyo dufite ibyaha, umutima uraturya. Uwo ni umutima w'umukristo w'umunyabugingo. Umupfapfa we yumva ntacyo bivuze, ariko umunyabugingo agira kubicuza akanarira mu mutima we. Yesaya yaravuze ngo icyamba amaso yawe akaba isoko y'amarira, ukarizwa na benshi bakora ibyaha. Imana itugire neza mwene data. Tugiye kureba inyungu iva mu kwihana. Bibiliya iratubwiye ngo nuko Abisirayeli bariheba cyane kubw'Abamidiyani, bahera ko batakambira Uwiteka Imana.
abisirayeli bariheba kuko abamidiyani bari babarembeje. Abisirayeli bagira agahinda, bibuka amasezerano bagiranye n'Imana. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo nkunda bangunda kandi abashaka n'umwete bazambona. Nawe shaka mu maso w'Uwiteka Imana. Baricuza, barangije batangira kubwira Imana bati databuja twaracumuye, bati databuja twubarara izindi mana, ariko Uwiteka Imana watubabarira. Bibiliya tubwira mu urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ibice 2 umurongo wa 7, haravuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora. Asante amavuta. Haleluya. Urashaka kugira ngo Imana ikuzamure? Urashaka kugira ngo Imana iguhe kurebeka neza imbere y'abakwanga? Urashaka kugira ngo Imana igucira inzira igukure muri ako kago turimo? Urashaka kugira ngo Imana ikubakira urugo rwawe rube rwiza? Urashaka kugira ngo ushingirwe? Urashaka kugira ngo urongore? Urashaka kugira ngo ugire iterambere ryiza? Imana yabwiye Aburahamu ngo nunyubaha ugakora ibyo ngubwira nzaguha umugisha udashira. Amen. Imana irashaka kugira ngo mwene data uyigarukire, uve mu nzira wari umazemo igihe kirekire. Imana izaguha umugisha, Imana izakwagura, Imana izaguteza intambwe, Imana izaguha amahoro, kuko ijambo ry'Uwiteka Imana muri Yeremiya ibice 33 umurongo wa 2 haravuga ngo Uwiteka ni ugira icyo akora kandi akakirema akagikomeza. Yobu aravuga ngo noneho iyuzuze nayo nibwo uzabona amahoro. Mwene data, Imana iguhe umugisha kandi ikugiriye neza. Nkwifurije kugaruka muri gakondo yawe. Hari gakondo yawe abamidiyani bari baranyaze. Wagiraga iyerekwa mu bicuku bya nijoro, inzozi Imana yarakugendereraga, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana ivuga rimwe ndetse kabiri. Mu nzozi muyerekwa mu gicuku katikati igihe abantu bashyizwe ku mariri yabo basinziriye, nibwo Imana igendera abantu bayo kugira ngo ibigaragarize, ibahishurire ibizaba. Wari ufite umugisha wari ukomeye cyane, wajya gukora ibintu umwuka w'Imana akakubwira ngo ibi wireka kubikora, ariko ubu ngubu usigaye wiyobora. Imana irashaka kugira ngo uyigarukire. Yaravuze ngo nimungarukira nanjye nzabagarukira. Uwiteka Imana Nyiringabo, ndakubona wowe ufite ikibazo giteye gitya. Hari ibintu biza bikagutsikamira mu bicuku bya nijoro, ugasanga urimo urabura umwuka. Ndavugana nawe wowe watewe na esprit mauvaise, imyuka mibi y'ubusambanyi y'abagabo n'abagore b'ijoro batera abantu mu buryo bwa esprit bw'ubusambanyi. Waranyazwe, uwo ni umwuka mubi w'abadayimoni. Ndavugana nawe wowe urota usangira n'abapfuye. Ndavugana nawe wowe urota urya inyama. Hari ibyo wari waranesheje mbere, hari ibyo wari wararetse mbere, ariko ubu ngubu birimo birongera biragutera. Uwiteka latala aladoza, inyenyeri yawe yarazimye, aravugana nawe ngo ca bugufiya wihane ibyaha byawe, kuko Yesu aracyateze amaboko. Muri yaravuze ngo ibihe bita vuba kandi ntabwo bigaruka. Ubuza amahoro, Bibiliya ivuga ngo yewe ubuza amahoro we senga, nawe wishimye ririmba. Imana iguha umugisha kandi ikugiriye neza. Ndabashimiye kubwo uyu mwanya muduhaye wo kudutega amatwi mudukurikira. Uwiteka Imana abahe umugisha kandi abagurire imbago, kuboko Imana ndikujye kure yanyu. Njewe mbaye nk'umubibyi usohoye imbuto, ariko haruzuhira. Uwo ni Kristo Yesu, ko yaravuze ngo ndi umuzabibu namwe muri amashami, ngo ariko ishami ryose ritera imbuto iryo ngiryo rihagurwa ku muzabibu, ngo ariko ishami ryera imbuto iryo ngiryo Uwiteka Imana ryahaganya amagi. Uwiteka Imana guha umugisha. Warakoze biranga, ariko ndagira ngo ubwire mwene data, haracyari ibyiringiro kubiringiye Uwiteka Imana. Ntabwo bazakorwa n'isoni. Nta muntu wasenze Imana ngo avire mwaho. Ikimana gushakaho yegere, ufata umwanya usenge, ubwire Imana yawe ibikubabaje. Imana iragukunda kandi ntabwo izagutererana. Murakoze cyane, ndabashimiye. Umugisha w'Imana kubo kw'Imana kubane nawe mu izina rya Yesu. Amen.
murakoze cyane abadukurikiranye kuri Evangel Mama Diem TV. Dukomeza kubashimira buryo ki mukomeje kudukurikirana. Haleluya. Uteko jeranseveje iteko verapi Seigneur. Badat. Haleluya. Uteko veje. Urivete ko jerapi Seigneur. Urimana. Haleluya. Ndakomeje kubabwira ngo Imana ibahumugisha mu izina rya Yesu. Aho muherereye hose, aho mwicaye hose mu kazi, nukuri Imana ibahumugisha kubwo kudukurikirana kugira ngo mwumve ikimana ibashakaho. Uyu mukozi w'Imana yitwa Pastor Marite kabisa, ayoborwa n'Imana, ntacyo yakora Imana itakimubwiye. Ni nayo mpamvu natwe twamubazaniye kugira ngo mwumve ikimana yamushizeho, kugira ngo namwe mucyumve. Imana ikomeze rero ibahumugisha. Reka twumve iri sengesho tunarangiza, kandi nukuri mbasabiye umugisha cyane cyane kuzabona Imana. Turarangije rero ikibwirizo kiwe ugikurikirane, ujye ugisubiramo kenshi kugira ngo wumve yuko hahandi utatunganye ugomba kugarukira Imana kugira ngo Imana ikubabarire. Atubwiye ko Imana ikomeje gutega amaboko iragutegereje mwene data. Kadusenga Imana. Uwiteka Imana yacu, uri data ushoboye byose, turagushimye, tugushimira kubwira ijambo gajeje abantu bawe. Ayiwehereza uyu mukozi wawe umugisha, umwagure kuko arapungukiwe. Mana ibyo yarabitse abihaye abakozi bawe, none ndagira ngo werekeze rivuga butumwa bwiza. Abazungu biyane, abirabura biyane, abatanzania biyane, abakongomani biyane, Canada, Burundi, Tanzania ndetse ni Burayi na Canada n'ibindi bihugu tutazi. Muri Afrika yacu nabo bihane, kuko umugambi wa no kugira ngo abantu bakugarukire. Urakoze kubikore kwiyubahisha mu izina rya Yesu. Amen. Shalom, shalom. Amen, amen.